Hola hola, ni Safaji nk'ibisanzwe. Uyu munsi tugiye kureba indirimbo Young, Dumb and Broke, indirimbo ya Khalid. So you're still thinking Uracyantekerezaho just like nka ibyo, ndabivuga nkaho nshobora kuba mbizi. Ntabwo nashoboraga kuguhereza buri kimwe, ibyo ngibyo urabizi ko nifuzaga kubikora. Buri gihe nahoraga nasinze, ibyo rwose nabaga mbirimo imbere. Twari tukiri abana bato batavuga kandi bakennye, ariko twari tugifite urukundo rwo gutanga. Twari tukiri abana bato bakennye, abana bato batabasha kuvuga kandi bakennye, abana bato bakennye batabasha no kuvuga, abanyeshuri bakennye batanabasha no kuvuga. Abana b'abanyeshuri bakennye batanabasha no kuvuga bakiri bato. Buri gihe muri rusange twahoraga tujya impaka, buri gihe ukavuga yuko mbeshya, ariko mu by'ukuri nabaga ndi mu kuri. Ni ibiki bitangaje se kandi bisekeje mu byo twabaga tuvuga? Dufite ubuzima tugomba kubamo. Twari tukiri abana bato bakennye ndetse batanabasha kuvuga. Twari tukiri abana bato bakennye ndetse batanabasha kuvuga, abana bato bakennye ndetse batanabasha kuvuga, abanyeshuri bato bakennye batanabasha kuvuga. Ati: "Twari tukiri abana bato bakennye ndetse batanabasha kuvuga, abanyeshuri." Dusimbuke tubijyemo byose, tubikore mu izina ry'urukundo, urukundo. Twirukankire mu byaha byose, tubikore mu izina ry'urwenya, urwenya cyangwa se gusetsa. Buri gihe nahoraga nasinze, ibyo ngibyo nahoraga mbirimo ndi imbere cyane. Icyo gihe twari tukiri abana bato bakennye batanabasha kuvuga. Twari dufite urukundo tugomba gutanga, tukiri abana bato bakennye batanabasha kuvuga. Twari abana bato bakennye, turi abanyeshuri bakennye batanabasha kuvuga. Twari abana bato bakennye batanabasha kuvuga, abanyeshuri bato bakennye batanabasha kuvuga. Abanyeshuri bato bakennye batanabasha kuvuga. Iyi ndirimbo Young, Dumb and Broke ni indirimbo ya Khalid. Nizere ko ishimisha abayidusabye bose. Hola hola.